ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho, ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa. Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa. Yes, turi kumwe na n'umukinnyi w'umupira w'amaguru nk'ibisanzwe, aratangira twibwira kugira ngo n'abatari basanzwe bamuzi ku mashusho bamumenye, ndetse n'abatarazwe bamuzi muri rusange bamumenye. Arakoze. Muri rusange nitwa Habirwa Aristide, ndi umukinnyi w'Amagaju, nayindi kapiteni w'Amagaju, ariko kubera ikibazo cy'imvune ntabwo nagaragaye cyane, nakine imikino nk'itatu, ngira ikibazo cy'imvune kugera n'ubu ngubu, bisa nk'aho iyo mvune itari yakira. Muri rusange ni uko. Njye nguheruka uza muri Kiyovu nyuma yo kuva muri Mukura, wagiye mu Magaju gute, byagenze gute? Wari usoje amasezerano muri Kiyovu, byagenze gute? Naje muri Kiyovu mvuye muri Mukura, koko nari narasinye umwaka umwe ndangiza amasezerano, biba ngombwa yuko tutongera bitewe yuko nabwo nagize imvune y'akaboko, hanyuma bitewe n'uko babonye yuko bidashoboka yuko dukomezanya kuko nari nasinye umwaka umwe ndagenda, niko kuvugana n'umutoza Sostene nerekeza mu ikipe y'Amagaju. Amagaju wari wafite amasezerano ameze gute, mwari mwumvikanye iki, donc byabasabye iki kugira ngo uve kwa Kiyovu ujye kwa Amagaju? Amagaju na twaravuganye, umutoza arankumvenka anyereka yuko ndi mu bakinnyi bamufasha kuzamura ikipe nk'uko ikipe yari isanzwe mu cyiciro cya mbere. Turavugana, turahuza, agiye ibyo banyemerera nanjye ndabemerera, mbasinyira umwaka umwe, niko byagenze. Wari ukomeje ku kibazo cy'imvune wagize, ni imvune yari imeze ite nyuma y'imikino itari myinshi muri mu Magaju, ni imvune imeze ite, donc imvune ufite ni bwoko ki? Mfite imvune y'ivi bw'ibumoso, imvune nagize kuri match twari twahuye na Interforce ku Kicukiro, hanyuma barankubise nyine ngira imvune yo mu ivi, bimeze nk'aho ariyo mvune mfite. Warakurikiye abaganga barakubwiye ko wenda ari icyo kibazo, ko mu ivi ushobora kugira rigama, ushobora kugira rigama kuroze, ushobora no kugira indi mvune runaka, baba barakurikiranye bakubwira imvune ufite yari yo? Mu by'ukuri muganga wa ekipe twaravuganye ambwira yuko imvune yanjye idakomeye, ariko uko iminsi yagendaga ishira nanjye nsingaruke mu kibuga, imvune nayifashe nk'aho yoroshye na muganga ayifata nk'aho yoroshye, ariko mu by'ukuri mu mezi ashize yose guhera mu kwa kabiri ndumva imvune ikirimo, ntabwo nari nakira, sinari naca mu cyuma ngo ndebe, wenda ngo ba muganga bambwira ati mfite imvune nini, nanjye sinakubwira ati mfite ngo nirigama kuruze cyane minisitire zacitse. Mu by'ukuri ntegereje icyo ubuyobozi bwa ekipe buzambwira, nkaca mu cyuma nibwo wenda namenya ati imvune yanjye ihagaze gutya. Hanyuma guca mu cyuma muri MRI bisaba ubushobozi, bisaba amafaranga, birumvikana ubuyobozi mwe mwaraganiriye wenda bakubwira ati turaguteganyiriza iki n'iki? Nibyo koko ubuyobozi twaraganiriye bambwira yuko bihenze, ariko barambwira ati kureba iki kibazo cya COVID-19 ntegereza kikarangira ibintu bikagenda neza, hanyuma nkagenda nkaganira na ekipe ikaba yanyuza mu cyuma, ndibaza nakabuza naciye mu cyuma imvune wenda mu gihe yakize nanjye nakongera nkagaruka mu kibuga. Hanyuma dukurikije wenda ubushobozi bw'ikipe uko ziba zihagaze mu Rwanda, twagiye tubona amakipe y'idekarara ahagarika amasezerano y'abakinnyi, iwanyu niba amasezerano yarahagaze cyangwa se barayahagaritse, ufite icyizere ko wenda ibyo bintu bazabyubahiriza? Abayobozi bacu ni abantu b'abagabo, nta kibazo twari dufitanye mu gihe twari turiyo, ibyo twari tugenewe twarabibonaga ku gihe, nibaza yuko nakabuza bazanyororereza nanjye nyire mbashe kugaruka mfashe ekipe. Hanyuma amasezerano yawe yararangiye mu Magaju, ni uko wari utubwiye, hanyuma kuba amasezerano yararangiye kubera ko n'umwaka wararangiye w'imikino wahise urangira muri football, ufite icyizere ki wenda icyizere uragikura ko wenda bazakomeza kugufasha nk'umukinnyi wabo? Icyizere
wenda kuba naravunitse umuntu abafite amasezerano amurengera ndibaza ntabwo navunitse ndi mu kazi rero iyo bitaza kuba bino bibazo wenda bya coronavirus byari kuba wenda hari ukundi byagenze ariko banyijeje yuko iki kibazo cya corona nikirangira nzagenda tukaganira bakaba bambuza nkagaruka nkakina imvune umaranye amezi hafi atatu cyangwa ane gutyo ni ugutegereza paka mu kwa cyenda ubwo akaba ari uzavurwa urumva bitarimo gutinda se ibyo koko baravuze birimo biratinda kuko ariko ntago barafungura byibuze ingendo wenda bavuge ngo abakinnyi bose bongeye kubahuriza hamwe bagende kuko tuzakina playoff bambwiye yuko mu gihe barekuye abandi bose bagiye mu myitozo nanjye nzagenda nkavugana na ekipe tukareba icyakorwa hanyuma twakubonye uva muri Mukura uza muri Kiyovu uva muri Kiyovu ujya mu Magaju kujya mu Magaju ari umwanzuro woroshye ntabwo ari umwanzuro woroshye urebye nanjye byansabye kubitekerezaho ariko byabaye ngombwa yuko njya mu Magaju kugira ngo byibuze nongeye nzamura urwego kuko niba ubyibuka neza muri Kiyovu nabwo nagize imvune y'akaboko rero natekerezaga yuko nabanza gusubira inyuma kugira ngo nongere ngaruke neza mbe umukinnyi mwiza noneho ariko byibuze nahereye inyuma kuko n'ubundi ntabwo nari kugira kubona ekipe nziza iri hejuru ya Kiyovu aho muri Mukura ni abantu benshi bakuzi muri Mukura wageze muvuye he muri Mukura amaze imyaka kingana gute nibyo koko muri Mukura nagezemo 2014 mvuye muri Esperance hanyuma njya muri Mukura nyinamo sezo enye naje gukinamo sezo enye mvamo niko kwerekeza muri Kiyovu no kuvuga abantu bakuzi ngiye nkuzi kina ku ruhande yabi mu muso cyangwa iburyo usatiza ngo naho bita kuri 2011 nta arindi myanya ukina irahari nshobora gukina ku 9 typical striker nkakina ku 10 ibitego biraboneka ku 9 ndibaza imyitozo nayikoze neza ibitego byaboneka no ku ruhande nawo nahakina neza ariko ubundi umwanya wanjye ni 7/11 umugaje ariko namwatangiye neza mwatangiye ibanza cyageze gute byari ukutaramenyerana byari iki ntibyo kuko mu Magaju hajemo ikibazo cy'uko tutaramenyerana umwanya tugiye kumenyerana umutoza akaba yagiye muri ekipe nasiyonali urabizi niwe kocajwe twaba tugitangira kumva filozofiye yagaruka ugasanga bamwe basubiye inyuma nicyo kibazo urebye ahanini cyabaye ariko nibaza ko mu mikino ya nyuma byari bitangiye kugenda neza ndibaza tugomba gukora cyane na bagenzi banjye tukareba ko twazamura ikipe y'Amagaju ikagaruka mu cyiciro cya mbere akenshi mu makipe y'abaturage iyo umusaruro utari kuboneka yabigoye ko n'ubuyobozi bubita muri iminsi yo kuguma mu rugo wenda ikintu itari kuba hari ukuntu wenda abayobozi bari kubarebera ka mesaje ku buryo mukomeza kwisayidira muri iminsi byo koko amakipe menshi byaragoranye kuko najyaga nkurikirana amakuru ariko Amagaju baragerageje mu bushobozi bari bafite nibaza ko atari bibi ariko nkaba nsaba yuko bakomeza kutwegera kugira ngo tuzakire playoff dufite imbaraga nyinshi kugira ngo twazamuke hanyuma ubutumwa wagenera abagenzi kuko uri kapiteni bavuga bati se kapiteni none ari kuvuga iki ubutumwa wagenera muri ino minsi kuko hari abagendanye n'ibibazo bihari hari abadafite aho bakorera imyitozo hari n'udafite aka espace nk'aka yakoreramo push ups bitewe wenda n'ahantu umuntu atuye usanga biragoye muri ubutumwa wabagenera ubutumwa nabagenera nuko ubutumwa nabagenera bwa mbere na mbere bagomba kuba bafite mu mutwe ni nk'amahirwe yandi baduhaye yo gukina playoff nibaza ko izi match tugiye gukina ni match zisaba umuntu w'umugabo ubutumwa rero nabagenera
nuko bakina n'abantu babagabo tukabasha kuba twazamura ikipe y'Amagaju ikongera ikagaruka nkuko byari bisanzwe kuko niyo kipe nkuru ndibaza mu Rwanda ikipe y'ubwami tugomba kuyigarura urakoze cyane Sadamu.